muraho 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 meze neza ndaho ndashima kwabasuye murakoze cyane bwande me nako byari byoroshye kwafatisha by the way abyutse igihu aha ubyutse biwa bya East African Party wanze ikirori cyahiye ya niko nanye ndi kubyumva ndumva hanze bimeze nabi ya ndi uko byumva niko mbyumva iminsi yagiye ariko ntago muratumara amatsiko buri hasi icyo kibazo gyari ubundi bimeze biti igitaramo kirahari ya igitaramo kuba gyari kirahari igitaramo kinini ni igitaramo cyiza kuba gyari ko kirahari ya kizaba ari gyari kizaba ku itariki ya mbere nkuko bisanzwe zo kwa mbere 2022 habyutse bihuha ku mbuga nkoranyambaga n'ahandi hose baravuga Wizkid ako usibye no ngo hajya avugwa abantu benshi avuzwe n'abandi bahanzi sinzi abo ndi ntari buvuga amazina utumara amatsiko ni inkuru niyo nuri uzaza cyangwa si we okay iyo nkuru nanye nabyutse nyumva ariko ntabwo ariyo ntabwo umwanzi Wizkid twavuganye nta na gahunda yabayeho ariko nabyutse nyine mbona abantu benshi babinyandikira babinyoherereza yabuganya ntabwo ari byo kuba atari byo nabwo byo harimo abandi bahanzi ariko nta Wizkid urimo abahanzi ni bandere abahanzi dufite abahanzi barindwi muri abo bahanzi barindwi uburyo bazagenda bamenyekana bizatangira ku munsi w'ejo kuwa kane bivuga ngo umuhanzi wa mbere azamenyekana ejo kuvuga ngo buri muhanzi bazajya bamumenya umunsi ku munsi kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu kugeza iminsi irindwi ikwiriye nibwo muzagenda bamenya abahanzi bazitabira igitaramo cya East African Party abo bahanzi barindwi twaravuganye twarangizanyije byose biri ku murongo nuko uburyo twifuza nuko batangariza ku gihe niho bazajya bamenya umuhanzi niyo hantu hukuri niwo umuntu yakura amakuru y'ukuri n'imbuga nkoranyambaga za EAP Twitter yacu Instagram yacu akamenya ati ejo ninde uzagihagaragara ni ukuvuga ngo ejo saa mbiri za mu gitondo umuhanzi wa mbere uzitabira East African Party ya 12 muzamumenya naho bizabera no kwinjira nuko bizagenda byose ejo azamenyekana ntago habayeho gutindamo ukuntu ya gutindamo ntago tubyita ko twatinze cyane ko ni igitaramo kizwi igitaramo kimaze imyaka 11 kirazwi ahubwo habayemo kwitondera ku uburyo igitaramo cyategurwa turashaka ni igitaramo kizaba ari cyiza ni igitaramo cyakiri ku rwego rwo hejuru ni igitaramo kandi abantu nizera ko bazakira neza kandi kizakiri ku rwego rwo hejuru kandi rwiza cyane East African Party hamaze kuba 11 ubona ari ibitaramo abantu bakunda cyane ubona ari igitaramo kiyavuye he kigeze aho twahereye n'amafishi arabigaragaza bigenda bihinduka n'amavideo aragaragaza uko cyagiye gikura gihinduka mwaka ku mwaka nizera biragaragara buri wese ko uko kigenda gihinduka haba kuri quality haba ku bwinshi bw'abantu haba ku mitegurire haba kuri experience natwe tugenda twongera gahoro gahoro cyavuye ahantu kure ubu kigeze ahantu heza hashimishije ariko twifuza ko mu myaka iri imbere kizarenga dusoza ntuhe dushya abantu bakwitega mu uyu mwaka ni inshuro ya 12 ni inshuro nyinshi bubu akambere karimo ni uburyo muzamenya abahanzi abantu bari bamenyereye posta isohoka bakamenya ariko ubu noneho turifuza ko buri muhanzi wese ahabwa umunsi we ugata uyu munsi ni uwa kanaka wajya ku gihe saa mbiri za mu gitondo ufunguye igihe kuko guti kanaka niyo bitabiriye icyo gihe niko ubwo ni bwo buryo bwa mbere mu kwamamaza igitaramo cyacu icya kabiri aho twifuza ko kizabera naho hazaba ari ahantu heza cyane urubyiniro twazanye ibindi bikoresho dufite urubyiniro stage yacu ntabwo murayibona nayo iri ku rwego rwiza rushimishije cyane ibijyanye na lighting n'amascreen noneho turimo turakora cyane no kuri performance nyirizina uwo munsi abantu bazabona ese koko iyo performance aho biri kubera uwo muhanzi bizaba bijyanye
na 2020 ko numwaka abanyarwanda bakunze kuvuga kigomba ko ari gitaramo nacyo kiri cyiza kiri special kijyanye na 2020. Okay, urakoze cyane gukuraho urujijo arabantu bari babifasha ukundi, so urakoze kumwanya duhaye bubu. Urakoze cyane.